Nshuti bakunze b'ijambo ry'Imana, tubahaye ikaze cyane mu ijambo ry'Imana, aho uherereye hose nkwifurije kugendana n'Imana mu minsi yawe yo kubaho kwawe. Kandi wowe unkurikirana uryamye kubera impamvu z'uburwayi, Uwiteka aguhe ubuzima. Nawe kandi uri gukurikirana ijambo ry'Imana urwaje, Uwiteka aguhe gukiza, urwaje akiri. Kandi turabashimira cyane uburyo mwagiye mukora kuri subscribe, kandi uburyo mwagiye mutanga comment mu biganiro byacu byose twakoze. Ndabashimiye cyane, mbasabiye umugisha Imana ubabeho ndetse n'abanyu. Turabashimira cyane rero uyu mwanya muba mutanze kwicara ngo mwumve ijambo ry'Imana, mukurikirane ubutumwa Imana yashyize muri twebwe. Uyu mwanya wanyu turabashimira cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Aya masaha rero nifuje kubaganiriza ijambo rindi ku mutima, ijambo riri kumfasha, kandi ijambo ryahindura ubuzima, ryahindura ubugingo. Yewe rero nimba mbonye bwa mbere, nitwa Nyirabagenzi Alice, Mama Lionel, uhawe ikaze mu ijambo ry'Imana. Ariko nagira ngo dutangire gusengera Imana, kandi nimurwaye ukire, ushonje Imana iguhe ibiryo, byagucanze Uwiteka ahindure ubuzima bwawe. Ndagira ngo rero duce bugufi dushimire Imana itugejeje uyu mwanya kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Mana ishobora byose, uri umukozi w'umuhanga, ndagushimiye, uri umutunzi w'imbabazi nyinshi. Ngushimiye ko watumenye kera, watumenye kera cyane. Wari ubizi ko aya masaha tuzaba turimo twumva ijambo ryawe, turi kuvuga ijambo ryawe. Watumenye kera utaraturema, udushyiriraho kuba abahanuzi bahanurira amahanga. Sabiye umuntu wese umugisha ufashe umwanya kugira ngo yumve ijambo, umuntu wese ufashe umwanya kugira ngo akurikirane aya magambo washyize ku mutima, musabiye umugisha. Urimo yumva agenda agereye amahoro, kandi umuntu uri kumva iki kiganiro ashonje umuha ibiryo, ufite ibibazo bisubize, imirimo n'ibitangaza bikoreke ku buzima bw'umuntu wese. Urakoze, ndagushimiye Mana ishobora byose, kuri umukozi w'umuhanga, kandi ugiye kurengera abantu bawe, kandi ugiye gusubiza abantu bawe n'uwafashe ijambo kuri bo agatungurwa no kubona ibibaye. Kandi nsabye ubutabazi bwihuse ku muntu wese. Urakoze, mu izina rya Yesu niho mbyambaje, amen, amen. Imana ibahereza umugisha mwinshi cyane abantu mukunda kudukurikirana. Uyu munsi ndumva ashaka ko tuganira amagambo y'Imana dusanga muri Zaburi, igice cya mbere duhereye ku murongo wa mbere. Ni amagambo azwi cyane, ariko uyu munsi hari ukuntu umwuka yantegetse kuyabaganiriza, kandi ndazi neza ko biri bugende neza. Hanyuma haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo n'ibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Nimwakire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire kuri amagambo meza cyane, atangirwa n'ijambo nkunda ngo hahirwa. Hahirwa, hari ahandi hantu iri jambo Yesu yarikoresheje muri Matayo igice cya 5, arimo avuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, hahirwa b'imitima iboneye. Hahirwa ni ijambo rikora cyane muri Bibiliya, n'abaririmbyi bakunze guhimba cyangwa guhanga bifashishije iri jambo rya hahirwa. Hari n'uwaririmbye aravuga ngo hahirwa bazabona Imana,
avuga ngo hahirwa abazaragwa isi. Hahirwa ab'imitima iboneye, hahirwa abazaragwa iyi si. Hahirwa Yesu yerekanye abahiriwe abari bo yicaranye nabo ku musozi, aragenda batondagura. Hahirwa ab'imitima iboneye, hahirwa abafite inzara mu mitima yabo, hahirwa abakene mu mitima yabo, hahirwa abagwa neza kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa. Hanyuma rero iyi zaburi nayo iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Imigambi y'ababi, abantu babi. Kandi ni ukuri nongeye gusabira umuntu wese nkurikirana kuri no YouTube channel ya Eva Mama Lionel, Uwiteka akurinde imigambi y'ababi. Imigambi y'ababi ndagusabye ngo Uwiteka akurinde imigambi y'ababi. Ndabigusabiye mbyingingira Uwiteka Imana nkorera, Imana senga, Imana nkiranukira, akurinde imigambi y'ababi. None ibaze uburyo nawe yababaye Uwiteka aravuze ati hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ababi bagira imigambi mibi, abantu babi bagira imigambi mibi, ntibajya bagambirira. Nta muntu mubi uragambirira kujya gucuruza Nyabugogo, nta muntu mubi uragambirira kuba yakugurira igitenge ngo kenyere, nta muntu mubi uragambirira kuba yakugurira agasupu ngo winywere, nta muntu mubi uragambirira kuba yakwishyurira n'umwana wawe n'umwe minerivare, nta muntu mubi uragambirira kuba yagutwerera mu bukwe, ahubwo umuntu mubi agambirira kukuroga mu bukwe. Nta muntu mubi ugambirira kuba azaguhemba wabyaye, ahubwo mubi agambirira kuguhwanya n'inda akayizinga. Nta muntu mubi ugambirira kuba yakubwira ati akira amakaye y'abana, ahubwo agambirira kubazinga ubwonko bwabo ku buryo nta bwenge bagira ku ishuri. Nta muntu mubi, abantu babi bagambirira nabi, nibende ibyo bagambirira. Abantu babagambirira kuba yakunyura akanakugonga, kaguca hejuru y'ibitsinsino cyangwa kaguca hejuru y'amano. Abantu babi, mpamvu biravuze ngo umuntu udakurikiza imigambi yabo. Abantu babi, hari abantu bagira imigambi mibi, abantu babi, ababi. Bibiliya yavuze ku bantu babi rwose. Uwiteka kurinda abantu babi muri no minsi igoye. Kandi reka mbabwire abantu babi bareze. Sinzi impamvu muri no minsi Imana iri kuntuma amagambo akomeye nk'aya ngaya. Shobundi ndimo mvuga ku banzi bo mwibanga, ariko umunsi Imana yantumye kuvuga ku bantu babi. Imana ikurinda imigambi y'abantu babi, bafite imigambi ku buzima bwawe, bamaze iminsi babigambirira. Bakuburiye muri tronkome aho mwiganye, mutsinze tronkome muratandukana mujya ku bindi bigo. Uhageze no hasanga indi migambi y'ababi, utsinze nabwo uraza ujya gukora akazi ukageze no hasanga imigambi y'ababi, aho utuye migambi y'ababi. Imigambi y'ababi ndugu yangu, imigambi abantu babi bagambirira nabi. Umunsi umwe Yosefu yagiye kugemurira bene se i Dotani ngo bari batinze. Isi aramubwira ati mwana wanjye urabona aba bantu batinze ntituzi icyabatindije, bene so batinze, none ndagira ngo nkwinginge ugende ubagemurire urebe ikintu cyabatindije, ugende ubakurikirana urebe ikintu cyatumye batinda kuva kuragira, ngo igihe gitunguka ku gasozi kari hakuno y'i Dotani ngo bagambirira nabi, ngo Bibiliya avuga ngo Karose araza ngo bagambirira kumwica. Bagambiriye kumwica ngo Rubeni arabyumva, Rubeni abyumvise ngo aramubakiza, atanga igitekerezo aravuga ati aho kugira ngo tumwice reka tujye kumugurisha. Imigambi y'ababi, ndashaka kukubwira ko Imana iri bukurinde imigambi y'ababi. Iyi migambi y'ababi reka mbavugaho cyane, ariko birasoza ngusengeye. Imana ikurinde imigambi y'ababi mu izina rya Yesu Kristo. Erega abantu babi, reka mbabwire, abantu babi baragambirira, kandi abantu babi muri no minsi nibo bafite umwanya ku buzima bwawe. Sinzi nimba uri kubibona, abantu babi nibo bashaka kugira umwanya ku buzima bwawe, ariko abantu bafite gahunda nziza, abantu bakugirira imigambi myiza, bari bize pe nta mwanya bafite. Ariko aba bantu babi barateguye, nta stress bafite, ntibajagaraye. Abantu babi bafite umwanya barateguye, ariko iyi migambi y'ababi ndagira ngo nkubwire ko itazahama ku buzima bwawe. Imana itugirire neza cyane. Hahirwa
uyu muntu arahirwa udakurikiza imigambi y'ababi. Imigambi y'ababi rero hari igihe ababi bagambirira no kukuroga bakanatuma. Uzi ko bajya batuma? Hari igihe bagambirira kuroga bagatuma, bakavuga bati uko biri kose hari umuntu tubona ujyayo ugendana nawe w'inshuti ye, reka tumwiyuzuzeho tumupangira akantu twazamuha akamutugubaniriza akamurangiza. Ariko Bibiliya uyu muntu imubwira hakiri kare ngo nudakurikiza imigambi y'abari abantu urahirwa. Hari umuntu udakurikiza imigambi y'abo bantu, hahirwa. Rero uyu muntu arahirwa udakurikiza imigambi y'abari abantu babi. Reka niganiriye n'urubyiruko dufite kuri iki gihe rurimo rushaka no kudusomboa cyane, murimo mushaka no kutugora. Please kandi turabinginze mw'abana bacu, turabahendahendera mu mwami Yesu. Dore twabamurikiye Imana, ntitwigeze tubamurikira za Ryangombe na Nyabenge nk'uko bazitumurikiye. Twabamurikiye Imana ishobora byose, iyambukije Abisiraheli inyanja itukura. Twabamurikiye ivuga bikabategeka bigakomera. Ni ukuri twabamurikiye Imana ihoraho. Turabinginze mwikurikiza imigambi y'abanywarumogi, mwikurikiza imigambi y'abanywa ibiyobyabwenge, mwikurikiza imigambi mwikurikiza imigambi yabo. Abantu bagambiriye nabi, please. Abantu bagambiriye nabi. Yewe ndashaka kukubwira ko hari abantu bagambiriye nabi ku buzima bwawe bamaze n'igihe, ariko biravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza iriya migambi yabo. Udakurikiza imigambi yabo. Ino hari abagore badutse b'ibizungerezi bazi kwibera mu tubari, gukura ibyinyo, bashaka kurya batavunitse, banze gukora ngo bazasambana. Ariko Bibiliya yavuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'aba bantu, utivanga n'aba bantu. Hahirwa umuntu utivanga n'aya matimu, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'aba bantu. Kandi Bibiliya yavuga ngo ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Kambabwira, munyabyaha mwahura nawe umubwiriza ubutumwa akakira umwami Yesu. Munyabyaha mwahura umwerera imbuto, dore ko hari umuntu anaziberera ntibakizwe. Umunyabyaha mwahura basi muri kampani runaka mugiye gukorana n'iki, ariko ijambo biravuze ngo guhagararana nabo ni ugukora ibyo bakora. Guhagararana nabo mu byo bakora, guhagararana nabo mu byo bavuga, guhagararana nabo mu migambi mibi, guhagararana nabo mu businzi bwabo, guhagararana nabo mu tubari twabo, guhagararana nabo mu byo bakora. Hahirwa uyu muntu udahagararana n'aba banyabyaha. Bibiliya yavuze ngo uyu muntu yaba afite amahirwe akomeye, umuntu wabashije kwitandukanya n'aba bantu, umuntu wabashije kugendera kure y'aba bantu. Bibiliya iravuze ngo uyu muntu arahirwa. Mani tugire neza cyane, uyu muntu afite amahirwe. Uyu muntu udahagararana n'abanyabyaha, uyu muntu uticarana n'abakobanyi, uyu muntu utagendera mu nzira zabo, uyu muntu utagendera mu migambi yabo, uyu muntu arahirwa. Ndashaka kukubwira gutandukana na wabonye ukizwa, tandukana n'ibyaha, ariko gutandukana nabo mwabikoranaga bibaye ikibazo ku buzima bwawe. Kansubiremo, wagize amahirwe ubona utandukanye n'ibyaha, ariko gutandukana nabo mwakoranaga ibi byaha, ibi bintu birakunaniye. Kandi byanga byakunda ikigare cyangije n'abagabo, ikigare cyangije abagore, cyangije urubyiruko. Ikigare ni kibi cyane. Wabonye ureka ubusinzi, ariko gutandukana n'abasinzi byarakunaniye. Wabonye ureka itabi, ariko gutandukana n'abanyetabi byarakunaniye. Si wabonye utandukana n'ubusambanyi, ariko gutandukana n'abasambanyi birakunaniye. Kandi Bibiliya yavuze ngo hahirwa umuntu udahagararana n'aba bantu. Ni ukuri ihene mbi ntawe izirikaho inziza, niko umunyarwanda yavuze. Umva uko Bibiliya yavuze ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Sasa rero ngo umuntu wagize amahirwe yo gutandukana n'aba bantu, ntabwo mwibuka umuririmbyi waririmbye ngo jya ubana n'abayo.
Nijubana n'abayose n'ibandi n'abayisenga, abayisirimbira, abayiba hafi, abayivuga ko yera, abayivuga imyato no gukomera kwayo. Jubana na bene aba niko muri byaririmbye ngo jye wibanira na bene abangaba. Jubana n'abantu bayo, ababa mu bushake bwayo, ababa mu masengesho, ababa mu materaniro, abakora ibyo gukiranuka. Jubana n'aba bantu. Alleluya, alleluya. Bibiri ivuze ngo iki? Ngo kandi uyu muntu ngo amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazahwana n'igiti cyatewe, umuntu washoboye gutandukana n'aba bantu, uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo nibyo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Kambabwiza ukuri negereza no ku musozo. Bibiri iravuze ngo umuntu uzagira amahirwe yo gutandukana n'icyaha akanitandukanya n'itimi bikora, uwo ngo azahwana sifa kwako n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, hafi y'amazi. Uwo azasa nacyo, azaba ameze nkacyo, azagira amahirwe nkacyo, azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Uyu nguyu izuba ry'impeshyi niriza ntazuma, kigeragezo nikiza ntikizamuhitana, amapingo naza ntazamugeraho, ibihiga abanyabyaha nibiza ntibizamukoraho. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Ya Imana ishimwe cyane. Kuba umurokore cyangwa kuba umukristo ugereranywa n'iki giti cyatewe hafi y'amazi, ngo ibibabi byacyo ntibyuma niyo izuba ryava ry'impeshyi, ibibabi byacyo ntibyuma niyo bamuvuza amagambo mabi, ntabwo ibibabi bye byuma kuko yatewe hafi y'amazi. Niyo bakubwiye ko ntacyo uzimarira, ibibabi byacyo ntibyuma. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Niyo bakuvuga, niyo bakurwanya, niyo bagukorogoshora, ibibabi byacyo ntibyuma, gihora gitoshye. Ubu dufite abantu rega bumye ibibabi, akaba ari mu idini ariko ibibabi byarumye, utamubonaho itoto ry'abantu b'Imana, utamubonaho ibimenyetso by'abantu b'Imana, utamubonaho isura y'abantu b'Imana. Abo bantu barahari utabonaho ibimenyetso. Donc ni igiti kiri aho ngaho ariko cyakokotse, imbuto zamukokotseho, ibimenyetso by'ubukirisitu byamukokotseho, ibimenyetso by'uko asenga byamukokotseho. Mani dufashe kandi tugirire neza. Bibiri ivuze ngo iyo umuntu icyo azakora cyose, amina, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Icyo azakora cyose, najya gucuruza bizamubera byiza, najya gukora bizamubera byiza, najya mu murimo w'Imana bizamubera byiza. Uyu muntu witandukanije n'izi mbaraga z'aba bantu, witandukanije n'izi nteko z'abapagani, witandukanije n'aya matimu, uyu muntu witandukanije n'aba barozi, witandukanije n'aba basambanyi, uyu muntu witandukanije n'izi nkozi z'ibibi. Haleluya. Ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza, kizamubera cyiza. Ikintu cyose azagerageza gukora, amina, kizamubera cyiza. Ndagushishikariza kuva mu nteko y'abanyabyaha, kwitandukanya n'ababi. Ndagushishikariza kwivangura n'aba bantu. Ndagushishikariza kwivangura n'aba basambanyi, kwivangura n'aba basenze, kwivangura n'aba banyantege nke, kwivangura. Ndagushishikariza kwivangura. Muve mu kintu cyitwa uruvange. Kivange ni kibi. Hari umuririmbyi yaririmbaga akavuga ngo mu itorero barasenga no mu idini bagasenga, mbega agahinda urwo ruvange nk'urw'Ibabeli, nzaruhindura urw'amenyo kuri urya munsi navuze kera,
nibwo bizagaragara. Hari ikintu cyitwa ikivange Uwiteka atabashakamo. Bibiliya ivuga ngo nimba mwarasogonge mukamenya yuko Yesu agira neza, nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abubatse, ariko ku Mana arahinduka irikomeza ifuruka. Nabaganirizaga mbabwira ngo muve mu bivange, mwabonye mukizwa, ariko kwitandukanya n'ibivange bibaye ikibazo ku buzima bwanyu. Mwabonye Imana ibarokora, ariko gutandukana n'ikivange bibaye ikibazo. Mutandukane, wavuye mu mwijima ariko utandukana n'ababa mu mwijima. Mujye muhura ugiye kubaganiriza, kubabwiriza, wibabamo. Kwanza uracyasangira iki nabo? Kwaba abantu babavuyemo uracyasangira iki nabo? Mwitandukanye rwose. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Iki giti cyatewe hafi y'amazi, iyo amapfaje ntabwo kiyumva. Amapfa yaraje kwa Yobu, aleluya, asanga ni igiti cyatewe, amina, cyatewe hafi y'amazi. Data Yesu we, Nebukadinezari yashyizeho amategeko akakaye, asanga ba Daniyeli ni ibiti byatewe hafi y'amazi. Ndafashijwe. Igiti cyatewe hafi y'amazi, igihe cy'amapfa, igihe cy'ibigeragezo, igihe cy'intambara, ntabwo cyumva izuba, ntabwo cyumva amapfa, ntabwo cyumva. Iyo cyatewe, umukristo watewe hafi y'amazi, iyi ntambara ije ntanyeganyega, ntabwo anyeganyega. Niko Dawidi yabyagenze, yarateye hafi y'amazi. Rimwe ahura n'ibimunyeganyeza. Umunsi umwe akajya abibwira, akazinduka kuwa mbere mu gitondo cya kare, izuba ritaracana, akabyuka byihaniza, akabibwira ati yewe mugende gake ndarura, sizapfa nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yagiye akora. Kwa kabiri akongera akazinduka. Iyo watewe hafi y'amazi ugira amagambo atandukanye n'ay'abandi. Kwa kabiri akazinduka aterega burya ati harandi makuru mfite, ari yindi yerekwa nagize. Batiri hese Dawudi aterekwa nagize riteye gutya. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni. Imana ishimwe cyane. Utabashika kunyeganyega, aleluya, utabashika kunyeganyega, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Iyo watewe hafi y'amazi, ntabwo ibintu byose bikubonera. Bisanga umeremeta, bisanga ushayininga, bisanga ufite ingabo, bisanga ufite intsinzi. Dawidi intsinzi ye yabaga mu kanwa ke, kandi ndagutangariza ko akanwa gaturanye n'ubuzima bwawe. Ijambo sinzi nimba uryumvise. Akanwa gaturanye n'ubuzima bwawe. Nushaka ujye ukoresha akanwa kawe kabwira ubuzima bwawe kuzakira, uzakomera, uzatera imbere, uzagera kure, uzaba umuntu udasanzwe. Akanwa kawe kabwire bene ayo magambo, kuko akanwa gaturanye n'ubuzima bwawe. Haleluya, haleluya. Uwazahwana. Ndifuza ko yewe uri kukuganiriza amagambo, ndifuza ko utura hafi y'umugezi, utura hafi y'aho Imana ivugira, utura hafi y'aho ikorera, utura hafi y'ikiganza cyayo. Haleluya. Aho nyene, aho nyene, aho wumva ijwi ryayo, kuri wifi y'Imana, aho nyine niho Dawidi yabaga. Yari yaratewe. Uwazamera nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi, gihora kivomba amazi, nticyumva izuba, nticyumva ibigeragezo, nticyumva amagambo y'uko upfuye. Oya, bene ayo magambo ntakora kuri cyo. Ndapfuye, birarangiye, madeni aranyishe, turashize. Bene ayo magambo ntakora kuri uyu muntu watewe hafi y'aho Imana ivugira. Imana ishimwe cyane. Aho niho Dawidi yabaga. Umunsi umwe aravuga ati jewe wakomeje kudutera amacumu n'uducumu, uratwitiranya ugira ngo turizanyara ubwana. Ntabwo turi imbwa, ahubwo je nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo, wasuzuguye ngo arangije ngo arekura ibuye arikocora mu mutwe w'Umufilisitiya.
bishatse kuvuga iki? Kwiyo watuye hafi y'amazi, muture hafi aha. Reka mbabwire, Debora munsi mwaravuze ati rega kure y'induru z'abarasana, aho kure y'izo nduru mube ariho mujya kuvoma amazi, mube ariho muvoma amazi mu mariba y'agakiza, mube ariho muvoma aho kure. Mani tugirire neza cyane. Ndumva shaka kugusengera Uwiteka akagira ikintu akora kuri wowe itandukanye. Ntego y'iri jambo urebye no kwitandukanya, muve hagati y'ababandi, niko Bibiliya ivuga. Muve hagati yabo rwose, mutandukane n'abasenga ibishushanyo, mutandukane n'abagome bagomeye Imana, mutandukane nabo. Muve hagati yabo, muve mu mwisi, gumya gusangira itabi nabo, wisangira isigara nabo bantu ndugu yango warageza aho Imana ivugira. Ndagira ngo ngusengere nkwakira imbaraga, kandi ngo uwo muntu ikintu azakora cyose kizamubera cyiza. Ndifuza ko winjira mu minsi icyo ukoze cyose kikubera cyiza, kandi byakire mu izina rya Yesu Kristo. Ikintu cyose ugiye gukora nyuma yo kumvira ijambo kizakubere cyiza. Nucuruza bikubere byiza, nukorera abandi bikubere byiza, nukora mariage bikubere byiza, ibintu byose bikubere byiza mu izina rya Yesu Kristo. Mana ishobora byose, wahozeho, uriho, uzahoraho. Aya masaha ngushimiye ko abanye natwe mu ijambo ryawe. Sengeye umuntu wese warekurikiranye, mwuzuza imbaraga kandi umuhe guhinduka cyane rwose, agize imitima mishya. Sabiye umutima wose wumvise iri jambo ukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mu izina rya Yesu. Ndakwinginze Uwiteka Imana yampamagaye, ihindura ibintu byose byanze guhinduka ku buzima bw'uyu muntu. Ndasabye ngo imbaraga zawe n'imbaraga bimubeho. Uyu muntu yakire kuba hafi y'amazi, yakire kuba hafi y'ijambo, yakire kuba hafi y'icyumba cy'ama, yakire kuba hafi yawe uvugira, yakire kuba hafi y'umugezi. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Bana n'umuntu wese wumvise iri jambo, kandi umuntu wese wumvise iri jambo muhe imbaraga zo kurishyira mu bikorwa, kandi umwambike imbaraga mu buryo bukomeye. Mushimiye kubana n'umuntu wese muri byose, mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka wera. Amen, amen. Shalom, shalom. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana, gufashwa n'Umwuka wera bibane natwe twese ibihe bidashira. Amen, amen, amen.